ngaba ndi mama w'utwana tubiri ariko base batandukanye. Ikibazo twari dufite twebwe turi abantu twahuye n'ibibazo bitandukanye ngo kuntu muri kutureba. Hari bamwe bakundana n'abasore yamara kubyarana n'umusore, umusore kubera ubuzima bubi agatoroka akagenda akajya gukorana nk'imirimo Kampala, kamuta wenda kamuta agitwite yagera no mu rugo ku babyeyi nabo bakananirwa kubyakira. Njye uko byagiye mfite akangaka ni gatonya niko gakuru nakabyariye Kongo. Nahuye n'abasirikare mbo zibyo ibikongo mu ndambara kundu biba bimeze akana ndakabyara maze kukabyara biba ngombwa yuko ngiriki ababyeyi banjye bari barahunze baraje kare. Ndaza mu kuva mu rugo kugira iki mbasange muno ngeze muno nza mfite kano kana ariko mu kugera muno mbona undi mugabo nawe arambeshe mu kumara kumbesha nawe mbyara nawe n'uyu mwana uyu wa kabiri ariko maze kubyarana nawe nawe byageze nyuma ubuzuburananirana ntangije mfitamo kwicarira ngenyine. Twongeye kubasuza nshuti bakunzi ba Umoja Wetu TV hamwe n'Umutesi Denise. Nkuko mwabibonye mu mavideo yabanje, turi ahantu hitwa Gwamanja, ni mu nkambi cyangwa se n'ahantu batuye abarefuje bagiye bava ahantu hatandukanye, harimo abavuye muri Congo, wenda niba nagiriwe amahirwe yo kuganira nabo abandi simbazi. So rero nkuko mubibona hano kuri kamera zacu, turi kumwe yose n'aba mama kuko bafite abana, kandi n'utari umumama nawe wenda arabitubwira ashobora kufite murumuna nawe, ariko mu by'ukuri makuru make yamfite nuko ashobora kuba hari abafemale b'abantu baba barabyari iwabo, ntabwo ari ukubavuga nabi ariko ni abantu baba barabyari iwabo, none ntibagirwa amahirwe yo kubana na ba bantu babateye inda, ndibaza ko ari uko nguko. So rero tugiye kuganira, baraza kutubwira uburyo butandukanye ubuzima babayeho, imbogamizi bahura nazo, ndetse no kuba na nyuma yo kubyara nimba bumva ko hari ikintu bakora cyangwa se nimba barumvise ko ubuzima bwarangiye. So tubabwira ngo mukomeze mukurikirane, muraza kumva byinshi birambuye kuri bo. Tugaye ikaze. Amazina nitwa Diana Safari, ngaba ndi mama w'utwana tubiri ariko base batandukanye. Ikibazo twari dufite twebwe turi abantu twahuye n'ibibazo bitandukanye ngo kuntu muri kutureba. Hari bamwe bakundana n'abasore yamara kubyarana n'umusore, umusore kubera ubuzima bubi agatoroka akagenda akajya gukorana nk'imirimo Kampala, kamuta wenda kamuta agitwite yagera no mu rugo ku babyeyi nabo bakananirwa kubyakira akabonamo yuko yagira iki wenda yakwitwarira iye nzu akabaho ngaho. Hakaba n'abandi turi hamwe nabo bakaba bara wenda yarashyatse akagenda ari mutoya yagerayo kubera kutabimenyera n'ubuzu nabwo bukamunanira yabo nabumunaniye gucyo akaza akaja kwicara iwabo, ariko ubuzima turimo buratandukanye cyane. None mama mite nkubaza nta guce mu ijambo, wowe byagenze gute? None wowe tubwire, none twatugana kugira ngo uzare abana babiri badahuje base, nyine byagenze gute? Njye uko byagiye mfite akangaka ni gatonya niko gakuru nakabyariye Kongo. Nahuye n'abasirikare mbo zibyo ibikongo mu ndambara kundu biba bimeze akana ndakabyara maze kukabyara biba ngombwa yuko ngiriki ababyeyi banjye bari barahunze baraje kare. Ndaza mu kuva mu rugo kugira iki mbasange muno ngeze muno nza mfite kano kana ariko mu kugera muno uko nabayeho n'ubuzima nabayeho mbona yuko ntashobora kubaho ngenyine tena n'uyu mwana kumushakira n'ibiki n'ibiki, mbona undi mugabo nawe arambeshe mu kumara kumbesha nawe mbyara nawe n'uyu mwana uyu wa kabiri ariko maze kubyarana nawe nawe byageze nyuma ubuzuburananirana ntangije mfitamo kwicarira ngenyine. Ni gucyo kundu byabaye mu buzima bwanjye, ariko nkanjye ngaba ndi gusaba ubufasha gufasha bene wacu kugira turebe kundu turiyunze tukiyunga mbega twarashakisha udufaranga dukora n'igikundi tushakisha udufaranga dukeya turangura twameshe tudushyira ahantu ndago twe twabona isente zo gufungura umuryango, ariko ibintu by'icyo gikundi turabifite turabibitse. Rimwe na rimwe bamwe abagiye abonye nk'umukastoma akamuzana mu rugo iwanjye kubera niho tubitse ibintu yageraho ngaho akamusukiraho ngaho akabona kidogo yakayajyana nk'igikundi nditumusabamo kuvuga ngo naduhereze kubera niho twe twafata umuryango. Ni gucyo kundu tumeze, ariko natwe tukaba twari turi gusaba ubufasha wenda turebe kundu natwe twakwiye stala
tukareba niba twafungura saluni tukaza turabona abakastoma kubera aho turi kwanze nta nubwo wavuga ngo ni saluni mbega biri ngahandu twabibitse mu nzu ariko kubera kubura sente zo gufungura umuryango kubura sente zo kuvuga tubona ibyombo bindi bindi byo gufashanya nabyo kugira dufungure salon twarananiwe none se mama umubayeho mutu ufite abana babiri ese ufite ibindi bintu ukora nyuma yuko wenda mutari mwafungura iyo salon mubayeho mutu ubuzima bwawe yo gute n'abana bawe nyine ubuzima bwanga mu nkamba bo ubuzima bwanga icyo navuga ngo kirambitse nuko nza ako kazi k'indoki njya ndagenda wone umuntu akanyakora ngo katagiye bangagenda ngamusiba namara kumusiba akambereza uwo mutwaro ngaza ngahaha ejo nabona undi nawe nkishura inzu ejo nabona undi nkagurira abana guki imyenda mbega mbayeho ntago nakwiringira mupokero cyane kubera mupokero ra urukumva ibihumbi bitatu mutwaro n'ibihumbi bitatu abana bose ni imitwaro itatu n'ibihumbi icyenda ntago gishinze wenda amezi abiri ntago gaguze umufuka w'amakara mbega ngaza ndakwakwanya guco kugira ndebe kundu nagira iki abana banjye nabarera nize mbogamizi se waba uhura nazo hano urumva avuye mu gihugu cyawe yawe se warufite ukuntu kwawe warubayeho hano muri mu nkambi se nize mbogamizi ubona cyane cyane muzamuhuraho nk'abana b'abakobwa ngaba ni abakobwa dufite uzi kuko yuko umunsi twari twabaga iri iwacu mu rugo umubyeyi yabaga yanakubyira mukajyana mu murima akakubyira iharika ahangaha ukihariko ugahinga wamara guhinga bya bindi byo wiharitsemo bikagufasha kujya kugura wenda nk'imyenda ukambara ariko umungu ho turi mu ngambi nta kazi gahari wenda uri kwa bamwe muri twebwe bariza ariko n'amashuri bafite ntacyo bamariye turagenda tukandika twaje kuba ngo tujye gusaba ubufasha iyo tugiye kwandika iyo twagiye rero no gutambuka ndi dutambuka akabona si umuntu namuhereza akazi ahetse uruhinja ku mugongo ari konsa namuhereza akazi arakora akazi ke ibyo nk'ibyo nabyo bigatuma tutabona akazi mbega ubuzima tubayemo ewani ni danje turaza kugarukaho nkuko mubibona mwakomeje kubona kuri kamera ntabwo ari uyu wenyine ariko bose bafite ikibazo kimwe bafite ikibazo kuba barabyari iwabo reka tuvuge gutyo ariko kandi ngira ngo mbabwire ko nubwo mwabyari iwanyu si byiza ntabwo tubashigikiye ariko kandi ntimuheranwe n'ako gahinda ngo mwumve ko ubuzima bwarangiye nubwo byagenze gutyo ubuzima bwakomeza mwabaho neza yego mufite izo mbogamizi zo kuba muje gushaka akazi rimwe rimwe bakakabima kubera ko muhetse abana kandi ntiwasiga umwana wawe ariko kandi mbabwire ngo nubwo byagenze gutyo ntabwo mbashigikiye ariko no mu gihe byabaye kandi ntimwumve ko ubuzima burangiye ahubwo mushakisha ikindi kintu mugomba gukora nk'uko mwabivuze kugira ngo mubashe kurera ba bana banyu mufite batari kumwe na papa wabo ndetse namwe mubashe kwiyubaka mubashe kugira ubuzima bwiza kugira ngo n'ikindi gihe murashobora no kuzubaka mukagira ingo nziza reka twegere undi mukobwa uri kamera ariko muraza kumubabara sinjye uri bumubaze kubera ko aho turi ntabwo tuvuga twese ikinyarwanda nubwo twese tuvuga ikinyamurenge hari abakoresha igiswahili n'izindi